ishobora byose ishobora byose n'insanga mfatiye umwana sinzi ikintu kiri bube kuko njye ubwanjye n'ubwo arimo kubihakana gucye njye mu mwisanye uretse ko mbuze ikintu Ku isaha 3 n'iminota 40 za mu gitondo nibwo iyi nkuru yamenyekanye akaba ari mu murenge wa Gatsata mu kagari ka Karuruma mu mudugudu wa Nyagasozi ubwo hasangwaga umugabo witwa Siborurema Jean Damascene w'imyaka 29 arimo afata ku ngufu umwana w'imyaka 12 y'amavuko ubwo BTN TV twahageraga uyu mugabo yashatse kubanza kwanga kuvugana n'itangaza makuru ariko naho yabyemereye yahakanye ibyo bamushinja Najyanye n'umwana mu kazi wo mu rugo. Tumaze kujya mu kazi hamaze gucya umwana arambwira atari ko mfite inyota ngiye mu rugo kunywa amazi. Ndamubwira nti uzane na gakoresho dushyira mu tutuntu. Noneho hashize umwanya hari umugore twari turimo dukorera. Yaje arambwira atari ko kuki nabahaye ibikoresho byanjye mukabijyana handi hantu hataraho nabahaye gukora numvise nteye amagambo menshi ndavuga nti n'ubu ndaho kugira ngo nkomeze nkorane n'umuntu umeze gutya navuze nti mu rugo hari isuka reka nje kwifata bariyo nkoresha ibyo bikoresho avuga dukoresha handi abijyana umugore naza bivuganisha umwana nge nageze mu rugo nawe arimo gusohokana twa dukoresha yaragiye nkinjira mu cyumba ngiye kunywa amazi Kubera yuko nyina yari afite ibyo ya mubirifinze kubera icyo kibazo twagiranye yinjiye ahita atakatabaza ngo mfashe umwana ku mbaraga none habwira n'umwana ngo n'umuntu wese uza umwemerere ko byabayeho ariko nta kibazo binteye kuko ubuyobozi nicyo buberaho abaganga nicyo baberaho nibasanga byakozwe nta kibazo Mu marira n'agahinda kenshi nyina w'uyu mwana nawe yatangaje uko byagenze kugira ngo uyu mugabo afate uyu mwana we ku ngufu kibazo twigeze tugirana pe na kimwe twabyutse nk'abantu bajyana mu murima ndamubwira nti reka ngiye nimba nkuzamura kuko mfite gahunda yo kujya guhaha sambiri naho nari kujya kuzana ifi y'igikoma y'umwana noneho kwa samoya n'igice nese ngenda ndakaraba njya kuzana iyo fu ntago badutindiye nese nsamuka nihuta nca n'ahantu ngura ubushira bwo kumushyira mu murima maze kugera mu murima nsanga umugabo ntahari kuko ni hafi yo mu rugo ndebye umwana nawe mu murima nsanga sahari nese mfata ibyo nawe mfuye guhaha ndakakaritura karimo ubushera mpita ngenda mu rugo mu kugera mu rugo nasanze urugi rwanze rwari rwegetse urwo icyumba ari njye wari wasize wari warujyanye nasize ndubitse umugabo nasanze ari hejuru y'umwana noneho kwihangana birananiye uretse ko yahise asunika nshatse ikintu ngo nsibuze nkimugubite andusha imbaraga umwana ndamubaza bigenze bituwase kuko nanjye nimaze kubyibonera umwana kuvuga bibanza kumunanira akajya anshira amarenga agahinda numva karanyije numva sinzi ukuntu mbaye murabisaba ababyeyi noneho ndamubaza nti wa mugabo we kugira ngo yemukire umwana wanjye bigeze angana n'ukubera iki uyu mwana w'umutuma amazi yo kunywa ntabwo ari kuyakuzanira umugabo ati reka nkwereke ibyabaye niba naba niyo naba amaze kubikora ati aho kugira ngo banjyane nawe ntagukubize ubwo nibwo mvuze nti nkubita n'ubundi ibyo nkoreye nabyo birambabaje ibimenyetso birahari muganga arabisobanura sibyo nanjye ubwanjye ndi umubyeyi we n'abandi babyeyi ntago nge ndi muganga ariko muganga arasobanura ibyabaye sibyo muganga ari busobanura ibyabaye ntago ntareba mu mutima we cyangwa ndeye mu mutima w'umwana muganga wenyine wenyine niwe uri bubikemure guko n'umwana guca guca umwana bafashe ku ngufu ntago nari kumwishira kuko aje yafata n'umuturanyi bikaba ibibazo ntago nari kumwishira ngo nuko mbana nawe Yewe ngiye amagambo nakubwiye nayo ngayo nta kindi narenzaho kuko uvuga ngo barambeshyera hano nta muganga uhari ngo dupime amenye ikibazo cyabaye kandi nge ndimo ndakubwira ko ibyo bintu bitabaye wewe wize ijana ku ijana ko ibisubizo ntago nakwemera ikintu ntakoze uyu mwana wafashwe ku ngufu na waganira na BTN TV yemeje aya makuru meza byagenze bite namubwiye ngo mfite inyota ndagenda njya kunywa amazi turagenda duhurira mu rugo ahita ambwira ngo arangurira akantu keza hanyuma ahita ambwira ngo niryame ku buriri bwanjye waharyamye umaze kuharyama
Uyu mubyeyi ariko atangaza ko ikimuteye impungenge cyane ari uko uyu mugabo mu minsi yashize aherukaga gupimwa agasangwamo ubwandu bw'agakoko gatera sida ndetse n'uyu mugore bombi bakaba bari bari ku miti aho babanaga nk'umugore n'umugabo uriya mugabo nago navuga ko tumaranye igihe gitoya pe ni hagati y'imyaka byibuze nk'5 uriya mugabo ibyamubagaho byose ni njye wamukurikiranaga noneho ubwo yavuye iwawa twabanaga nk'umugore n'umugabo noneho ubwo ibyo bibazo byose yavuye iwawa nta handi hantu ari kujya kuko yagiye tubana aragaruka turongera turabana ubwo baza kongera kumufunga inyamirambo niho bari bari gukora muri aguruni bamufunga umwaka wose mageragere umwaka wose mugeraho tamukurikirana ubwo yatashye ku itariki 8 z'uyu mwaka turimo araza turabana nta kibazo aza n'imyenda mushiriye hasa udufaranga nayo mfite ndagenda amugurira imyenda pe twabanaga nta n'ikibazo dufitanye noneho ntunguye kinambabaje ava aho ngaho iwawa aramupimye bamusanga n'ubwandu nanjye ngiye kwipimisha nsanga naranduye ariko abana banjye ntabwo rero twababyaranye ntagarabe ubwo imiti turayifata ni nazo mpungenge mfite kugira ngo abe yanyanduriza umwana ungana kuriya ubwo mu gitondo twaraye nta kibazo dufitanye nta batonganye n'undi n'abo duturanye mwababaza rwose nta kibazo twari dufitanye n'ejo twari twafanye mu murima ubwo mu gitondo turavuga ndamubwira nti ubwo ndi bugende kuzana ifu saa 2 reka ngende mbe nkufasha tuba duhingaho umwana ufite imyaka 12 uramufata wenda ukamwigisha uturimo duke musigaho ngaho kuko hari hamwe n'imyumbati kugira ngo wenda byibuze aze kuba yanayitoragura ayijyane mu rugo ubwo urabona saa 2 nibwo nagezeho nari ngiye bankoreye nta minota nka 15 namazeyo ndagaruka nkigera mu rugo sangura umugabo ari hejuru y'umwana wanjye musanga yitwa Sibo Rurema Jean Damascene afite imyaka 29 turaza kugerageza dukomeze dukurikirane twumve kuri uyu wa mbere ubwo hizizwaga umunsi mpuzamahanga w'umwana w'umukobwa umufasha wa nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda madamu Jeannette Kagame akaba yaratangaje ko icyaha cyo gusambanya abana umuntu yakwibaza impamvu kidacika nyamara gishyirwamo imbaraga nyinshi ariko akaba yarasabye yuko hakongerwa ibihano bihabwa uwasambanyije umwana ba nyakubahwa minisitiri abayobozi b'ingabo na polisi muyobozi wa RIB bayobozi mu nzego zitandukanye esteemed partners batumirwa bashyitsi bahire bana bacu umuraho neza umunsi mwiza w'umwana w'umukobwa kuri twese nejejwe no kubana namwe uyu munsi mu gutangiza ubukangurambaga bwo kurwanya icyaha cyo gusambanya abana byahuriranye no kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'umwana w'umukobwa ntitwakwizihiza uyu munsi gusa ngo twirengagize ikibazo gihari gikomeye cyo guhohotera abana si ubwa mbere ubukangurambaga nk'ubu bubaye kandi ntituzacogora nk'uko tutahwemeye kugira tuti wite ku mwana wese nk'uwawe ba marayika murinzi ba ijisho ry'umuturanyi amagana abantu bakuru bangiza abana ndasaba buri wese mu rwego arimo ko dutekereza ku ngamba zidasanzwe arizo aggressive and innovative measures dutekereza icyakorwa kugira ngo imanza z'abakekwa n'abahamijwe iki cyaha zihutishwe
abanyamategeko mu nzego zose baturebere niba iki cyaha kidakwiye gushyirwa mu byaha bidasaza. Twabibutse ko nk'uko biteganywa mu itegeko nomero 68 akarongo 2018 ryo kwa 30/8/2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange mu ngingo ya 123 rikaba rivuga ko umuntu wese uhamwe n'icyaha cyo gufata umwana ku ngufu ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 20 ariko nanone itarenga imyaka 25.